Mwaramutse bwana Kawaya. Yego mwaramutse. Turi mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu ni ku itariki ya mbere Ugushyingo 2023. Uyu ni umunsi wa 32 w'imirwano hagati ya M23 ndetse na FRDC kuko imirwano yatangiye ku itariki ya mbere Ukwakira 2023. Ikira akaba ari n'igitondo kidasanzwe kije nyuma y'uko M23 ku munsi w'ejo yashyizeho ingamba zikomeye z'uko abaturage bagomba gutangira ibikorwa byabo ku isaha ya 11 n'igice za mu gitondo. Kugeza ubu ngubu muri iki gitondo byibimeze bite Kigali mu Rwanda, twe turi ku isaha ya 11 za mu gitondo. Kugeza ubu ngubu muri iki gitondo cyo ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 11, nuko akarasisi gakomeje hagati y'abazalendo bitegura kugira ngo barebe ko bakora imyigaragambyo idasanzwe ya magana igihugu cy'u Buganda ndetse na n'igihugu cy'u Rwanda. Bakomeje kugenda bavuga yuko aribo bari inyuma mu gufasha umutwe w'inyeshyamba M23. Yego, kugeza ubu ngubu byo bikorwa biri kubera mu tuhe duce byateguwe gute? Ibikorwa biri gutegurwa mu gace ka Kanyabucinya, aho bakomeje kugenda babwira abaturage yuko bagomba kubafasha bakamagana u Rwanda ndetse n'Abaganda. Yego, ibyo ntabwo turi bubitindeho cyane ko n'ubundi bitaratangira ubwo mu masari bukurikira urugendo duha makuru, ahubwo reka tujye mu bice M23 yashyizeho ingamba zidasanzwe. Twabonye itangazo ryasohowe na Benjamin uyu akaba ari umunyamabanga w'M23 avuga ko ingendo zigomba gutangira ku isaha ya 11 n'igice za mu gitondo mu mihanda itandukanye. Kugeza muri iki gitondo byifashe bite? Aya mategeko ya M23 yatangiye kubahirizwa bimeze gute? Kugeza kuri ubu ngubu n'iki gitondo nuko amategeko ya M23 nabo ndatangiye kubahirizwa, kuko nuko ngo urujya n'uruza ubundi mu mujyi wa Goma rwatangiraga mu masaha ya saa 9 z'igicuku, nibwo urujya n'uruza n'ubundi rwatangiraga. Nuko rero kuri ubu ngubu nategereje kugira ngo nuza ko hari imodoka ndaza kumva muri ayo masaha cyangwa moto. Ayo masaha ntabwo byakunze, ahubwo ikigikomeje kugenda kigaragara nuko urujya n'uruza n'ubundi rwatangiye saa 11 n'igice za mu gitondo. Yego, kuba bwana Benjamin Nzabona impamvu umunyamabanga w'M23 yarasohoye ririya tangazo bivuze iki mu gihe andi matangazo twari tumenyereye kubona asohorwa na bwana Lawrence Kanyuka umuvugizi w'M23 mu bya politiki? Nukuwa ngo mbese bisa naho byakiriwe neza mu baturage, byakiriwe neza mu baturage kuko n'ubundi Lawrence Kanyuka na Benjamin na Benjamin Monimba bakorana n'ubundi mbese bo nibo bakoze, nibo nakwita ko n'ubundi nabo ari abarwanashyaka n'ubundi mutwe inyeshyamba y'Ubuvetsa, kuko ibyo umwe atangaje nibyo bose bagenda bagenderaho, mbese barafashanya n'ubundi nk'ibisanzwe mu bijyanye n'itangazamakuru. Gusa gikomeje kwenda kigaragara cyo urebye abaturage bakimara kumva iryo tangazo babyishimiye cyane, aho bamwe bakomeje kugenda bavuga yuko kuri ubu ngubu bashobora ituze rishobora kuba ryagaruka muri ibyo bice, kuko kuri ubu ngubu bajya gusanga amasaha ya nijoro cyane ariho hagendaga abawazarendo ndetse n'abayobozire ndetse n'abanyatura mvuga mayimayi bikarangira basa naho bakomeje kugenda bambara abaturage n'ubundi imwe mu mitungo yabo, cyangwa se bamwe bakamburwa amafaranga, bityo utabonye amafaranga n'ubundi akaba yatakaza ubuzima bwe n'ubundi mu gihe kijyanye n'amaherere. Niko nabyiza abavuga ko ibi bishobora kuba ari ubwo bakuriye mu M23, bakavuga bati batinye ko mu gihe baba baryamye bamaze gusinda amayogo muri za Rucuru ndetse na Nyiragongo baba bafite ubwoba ko bagirirwa nabi. Ababivuga nk'uko nabibonye ku mbuga nkoranyambaga, ukuri wabaha cyangwa se amakuru ufite kuri iyo ngingo ni ayahe? Mbo impamvu aho ngaho nabyo ni ukuri, kuko arega iyo ni ukuvuga ngo iyo amasaha ya nijoro ageze ubwawe n'umuntu n'umubare wese abura uko agenzura, kuko umwijima uraza wamara kuza ntabwo umenya ngo hadui ayakomoka mu bice bigiye bitandukanye, ntabwo amenya ngo araza gukomoka he. Ni ukuvuga ngo impamvu bakoze ibyo ngibyo rero ni ukugira ngo abaturage n'ubundi babone umutekano nabo ubwabo bicara bazi nabo ubwabo bakica bavuga ngo ukuri kose kuva urujya n'uruza rugero rurangiye saa 3 za nijoro cyangwa se saa 12 bakavuga ngo igikiraho gikurikiyeho ni iki, ni irondo ryacu twebwe nk'ingabo n'ubundi zigomba gucungira umutekano abaturage n'ubundi batuye mu bice n'ubundi bakomeje kugenda bagenzura. Bo babikoze muri ubwo buryo kugira ngo barebe ko kwagohotse abaturage n'ubundi kwagabanuka kwakomezwa kugenda gukorwa n'ingabo za Leta ya Congo Kinshasa ndetse n'aba FDL bafata
nje nababaza lende. Yego, dusimbuke kuyandi makuru mbona komeje kugenda garuko cyane ku mbuga nkoranyambaga. Bamwe batangiye kuvuga bati ngabo z'urundi zemeje kuza guhisome mu 23 zatangiye gura na kaga. Ubundi makuru hari wageza kubadukurikiye nayahe? Akaga gakomeye bakomeje kugenda bahura nako nuko bamwe bakomeje kugenda batakaza ubuzima bwabo mu buryo budasanzwe, dore ko bakomeje gupfa cyane na abasirikare b'Abarundi bakomeje kugenda bagaragara mu muzangano z'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bafatanyije n'abazalendo hamwe n'abacanciro b'abazungu bakomoka mu gihugu cy'u Burundi, ndavuga Wagner Group. Urumva ko bakomeje kugenda bifata indi ntera aho Abarundi bo ubwo batangaje bavuga ko batari bazi neza ko umutwe w'inyeshyamba w'imuvensiyo urwana muri buriya buryo budasanzwe. Yego, wenda bimwe mu bikorwa bidasanzwe wamenye mu 23 gukorera izi ngabo z'u Burundi zashe gutanga umusada, ibyamenyekanye nibe kugeza magingo aya? Ibyamenyekanye nuko umutwe w'inyeshyamba w'imuvensiyo ukomeje kugenda ukoresha drone zambuye n'ubundi ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zazerere mu mujyi wa Kichanga. Izo drone nizo zikomeje kugenda zikusanya amakuru ndetse zikabereka aho ibirindiro bya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ndavuga FRDC, aho bakambiriza bafatanyije n'abacanciro b'abazungu ndetse n'abarundi ndetse n'abawazalendo. Nibyo izo drone nizo bakomeje kugenda bakoresha, bityo zikabafasha kuba batsindira urugamba rw'abandi barwanyemo bahanganyemo n'ubundi ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ibi bice bigiye bitandukanye. Yego, kugeza magingo aya biri kugenda bigaragara ko mu bice bitandukanye by'intara Kivu y'Amajyaruguru abaturage bakomeje kugenda bahunga, ndetse n'imiryango itandukanye itabara bababaye imaze iminsi itangaza ko bigoye kugera ku baturage bimuwe n'imirwano. Kugeza ubu ngubu aba baturage babayeho bate? Abaturage bakomeje kugenda batangaza ko babayeho mu buzima bubi. Bakomeje kugenda batangaza ko babayeho mu buzima bubi, dore ko Pamona yatangaje kuvuga yuko itazongera kugira umuturage ifasha bitewe n'ibikorwa n'ubugizi bwa nabi bwabereye i Beni, aho imodoka zabo n'ubundi zazigemuriye bamwe mu baturage n'ubundi, ndavuga impunzi zatwitswe zitwikwa n'abo bazalendo kuri ubu ngubu bafatanyije n'ingabo za Leta ya Kongo Kinshasa mu rugamba bamwe mu mutwe w'inyeshyamba w'imuvensiyo. Yego, bimaze igihe bigaragara ndetse binibonekeza ko FRDC umunsi ku munsi ikomeje kugenda itakaza ibice bitandukanye yagenzuraga ndetse n'ibikoresho bya gisirikare. Kugeza ubu ngubu ishusho y'urugamba ruragana he birerekeza imagingo aya? Ishusho y'urugamba nuko umutwe w'inyeshyamba w'imuvensiyo ishaka kuba wakwinjira mu mujyi wa Goma isa n'ayitwanya, ahubwo ikitwa imirwano cyabaye cyarabereye mu nkengero z'uwo mujyi kugira ngo abaturage badahamuka ndetse n'abo mu bikorwa bigiye bitandukanye n'ubundi bitangirika. Mbese ishusho y'urugamba nuko ikomeje kwenda bigaragara ko imuvensiyo ishaka kuba yafata uriya mujyi wa Goma kugira ngo irebe ko Leta ya Kongo Kinshasa yakwemere igashyira ibiganiro ku meza bakaba bakubahiriza imyanzuro ya Nairobi na Rwanda. Yego, kugeza magingo aya urugamba rurakomeje, imirwano ikomeje kugenda ihindura isura, wazalendo kugeza ubu ngubu irategura imyigaragambyo. Habari ingamba wenda zafashwe mu bishyanye no kuza gukumira imyigaragambyo, dore ko mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo habaye imyigaragambyo birangira hari abasize ubuzima. Kongo na ngamba zari zafatwa nange ubwanjye ntegereje kugira ngo ndebe uko imyigaragambyo iraza kuza kuba. Yego, kawa yareka tugushimire cyane, ubwo urakomeza tugezeho n'andi makuru kuri uyu wa gatatu. Murakoze cyane.